We Bonsa. Bonsa. Asha nawe noneho. Karame. Zari uri mubi. Zikaba zikubizitera karangira ni gahora ari kabisa. Niki se nawe wagira ko wigize umukozi wa hano nyine mu rugo. Kunzindukiye zemeze. Ibyo ngo bya nijoro nari nabyo. Kandi agomba kuzinduka byiza kubera ko kanya mfite kamaci na saa 8 haranduye kuraga filime. Yabana mfite akazi kenshi uyu munsi. Cyakoze pe buri gihe maci na filime rwaragerekanye. Nyine reka niwe mukuru ugomba kubimenya. Amasaha 3 ndushagize ni make. Ugomba kumenya ibintu by'abantu bakuru se. Basi abose muri se ugiye kwereka ubundi noneho mana. Ubundi wowe gahunda uhorana ziba ari Mbore mubwire. Kiritse gutya kuri filime. Bamubite n'umwana. Aho nambwira se kandi mwiza. Urumva? Nindagira ngo ndebe ko zaba. Rero ifoto aho. Ariko ndebe icyo cyane. Bize kwisubishyuha. Katabu wawe. Sinumva umugore wacu nyine agomba kuza muzi. Umugore wande? Numva. Hari ngo ugira ikibazo. Nyine ugira ikibazo ukuntu bimeze. Mwarakubwiye ngo mwana ndamugusibye ngo ikizaba cyose mugomba kuba muri kumwe. No kuba nkwihanganira ukansiga ukajya ku kazi buri utagira ngo nuko mba ndinjije. Bano ku kazi ubundi twakabaye tujyana. Icyo ushaka isomuze tugende muhetse nimba ari byo wifuza. Rwose pe njyewe ubutaha tuzatujyana. Nta kuntu wajya unsiga hano ugiye ku kazi kandi mama yakubwiye ko tugomba kuba turi kumwe buri gihe. None nawe ushaka kundusha ubwenge ngo ugiye kuzana umugore wenyine. Ese ko ugira nk'umwana kandi ukuze? Umugore tugomba kumuzana babiri. Ariko se Bonsa, umugore kaba ari uw'umugabo umwe, umugore nawe akubwiye ko aba ari uwa famiye yose. Wawe se nyine wowe uri kuvuga umugore umwe nyine se umugore akaba ari umwe nyine ku muntu umwe kubera ko aba yaraje wenyine. None njye nyine nawe tukaba twarazirimo urumva tutagomba gushaka umugore umwe se. Reka nkubwize ukuri. Nyine ufite no kuzabikinisha rimwe. Ako gahanga nkagakumbanya kakangana na capati nkagashyira gutya mu kiganza. We ibintu byose uba ushaka kubyigwizaho. Ufite imyaka n'umugore uzashaka uwawe wenyine. Narakuretse ujya ku kazi wenyine nanga ko tujyana. None urashaka no kuzana umugore wenyine. Ntabwo nzabyemera. Umugore tugomba kumusangira no gupfa tuzapfana. Mama yaratubwiye ngo mwana wanjye ngo dore nkuragije mukuru wawe ngo mugumane, nawe uti murumuna wawe ndamukuragije mugumane, uti ntimuzatandukane. Ati ndakuragije. Wowe urashaka ngo mutandukane. Uri ihene yampaye se? Uri inka yampaye ngo arandagiza. Ariko se ariko urabizi n'ibindi. Niba ugira nabi nzagucutsa. Ujye kwibana nawe wimenye. Kuko utangiye kwitwara ibidahwitse. Kandi uko niko kuri. Nzancutsa. Ukure kuko ufite ubucucu. Subira mu byo wari urimo. Ndetse nyine uretse nkubwire. Ugiye kumbwira ikihe kintu? Uncukije ntagenda pe. Uzagenda. Ariko wajya uhora ku murenge witaba ni ukuri kw'Imana ndetse nakure. Nitaba iki? Ntazatahita niba. Nizera nabangiye. Ukora ku tw'abandi bahita bakumena ku uwo mutwe. Utazagira ngo ubwo rero ejo nanjye tuzatangira kujyana hari ahantu ukora. Nanjye ntangire mbone ku mafaranga. Mva mu maso ugende, mva mu maso ugende urebe ibyo ukora. Umukobwa tugomba kumurongora babiri. Ese ubundi ko utamunyeretse? Ntabwo navuze ngo mva hejuru ujye gukora ibyo ukora. Nari narabivuze no kwa muganga. Genda mva hejuru. Ntuzamenye, uramuka ukazamenya ko yakoze ryari. Abantu bakira byinshi nawe kuba n'umukecuru yagukize ni amahirwe. Shobora umeze neza. Urakeye. Sikora ngukumbuye. Yawe pe. Karibu rero. Urumeze neza se? None se aho igitangaje ngo ese kuko nakubonaga ku ifoto atari ku meza. Ufite kuba warafotowe n'umufotogarafe mubi. Seriye pe. Nanyuze ngaho ubwo ku ifoto nari mwiza. Ubu usanga iki? Ni ukuri. Cyaje seriye cyane. Pe. Ndi uwawe. Uri? Nanjye ndishimye nyine kuba unyishimira. Abitekereza. Urabizi ko nari kuva twatangira kuvugana. Ibura byamaze kuba kare. Ariko burya iyo utarabona umuntu nyine nta cyizere ufite. Ibyo biterwa n'uwo ari we. Si uko n'utareba ntiyanagereranya. Serious. Ubu se usanze ntameze nk'uko wabitekerezaga ibyo wabimbwiye. Si urumva ntakibeshya. Ntabwo njya nibeshya. Kandi ikitaba urumva si cyo wabiteganya. Ubwo ni byo. Kandi wamukorera kuba ufashe umwanya ukavuga ati noneho uze undebe. Ubundi wanderega gato. Koma cy'isaa yine se ubundi. Nta kibazo mfite mu Aha. Ibi navuga imbabonye. Bro, nuri rwose navugaga ndacyagiye yashatse kubikubwira. Cyangwa ndashyireho. Komera madamu. Uyu niwe wacu. Nta rindi jambo ndongera kuvuga. Ndavuze ngo mpaguruka imbere. Haguruka. Ko wambesire. Cyagiye mpfu wagikuye ninde wakigutora? Si uwacu se. Wowe nande, wowe nande. Wowe nande ku buryo ubona ndi shiri wanjye yaje kunsura. Ukaza ukitambika. Nyine ninzi ko bose hari igihe nkura nkumva naguterura. Oya, reka nkubwize ukuri. Reka nkubwize ukuri. Mbabarira n'ukuri n'ukuri. Reka nkubwire kandi ubyumve neza. Uratekereza ugira mu mutwe ubwenge bwawe cyane kiziba. Ubwenge bwawe babushonyeho cyangwa nakawunga kaba kamaze iminsi kamanyaguritse. Ku buryo kubukoresha ari ibintu bikugora. Niko wanjije. Kiza nuko. Hanyuma si ibyo bikakureba iki? Uyikura wikikira ibitoki mu maso nk'iby'abana kandi uri umuntu mukuru utekereza. Nyamara nawe uri igisambo ushaka kurya ibintu wenyine byiza kandi ibintu ushaka kurya ni ibi. Si ushaka kurya ni ibi. Ese yari umugore wacu si twari ariko umugore wawe nande karubera ikigoryi. Siko mama yavuze. Umva reka nkubwire. Tuzajya dukora ibintu bimwe. Kiriya kicucu utaramwakuguza. Ariko uyu munsi turabonana wanjije. Ndebera kiriya mama yanjye. Ahangara mafite petit frère. Niba agira ikibazo cyo mu mutwe ngiye yaranyobeye rwose. Ndumva nanjye ndumiwe none se wabona ari nta kibazo afite. Ese ko twagenge kwa muganga nkabona umuntu ni muzima biba binyobeye ukuntu biba bimujemo none pe. Nukuri kandi nibashije si uyu afite ikihe kibazo. Umve ngo nyine buriya sinzi rwose. Sinzi pe. Ntabwo byari bisanzwe ariko yarameze. Sinajye sayine sinzi. Sinzi pe. Hari igihe ntera umuje nkumva namukura hasi nkamuzamura nkamukubizamura ku gikuta akagaruka nashaka nkamumena. Oya baby, ni murumuna wawe uko byagenda kose. Ariko nkagira ko twavukiye umunsi umwe. Kuko buriya ugomba kureba uko byagenda kose se ntabwo wawe washyiramo. Kananamwibagirwa. Kamwibagirwa uriya ni isereri yanjye nyine ubwo nta kundi. Gusa kandi nyine wihangane. Wihangane kuko urugo rwayangana nyine tu. Gusa nyine ntabwo bizongera. Ntabwo ari amakosa yacu. Ntabwo bizongera rwose. Ubwo nyine yaraguye no muri mudu twe turi kwiganirira ariko tugeze ibyo tuvuga ko tutabishakisha. Nako biba bimeze. Umva nari natinze ko narushye, nari natinze kuhamenya. Ariko ntabwo hayoberanye cyane. Ushobora asa neza. Akakubwiza ukuri. Icyo ushaka cyose ujye ugikora Imana izakimbaza. Wallahi umunsi w'urubanza njye nzavuga ati urumva ibyaha bya shiri wanjye Meddy. Ibyo mubikure mubisibe mubimbaze. Kandi bavuga ko imbere y'Imana umuntu azabazwa ibye. Imbere y'Imana. Usibye yuko nta nacyo bisonda ibyaha. Ngiye guhera ubu ngubu buri gitondo. Yabyuka mvuga ati ibyaha byanjye nibyo Meddy yakoze kera ubu ngubu Imana ibisibe. Ariko cyane cyane ibyaha. Njye nawe turumva. Wallahi umuzani. Serious. Uje gutora icyanga. Uje gufata isorori. Gafata n'amatako n'amateke wa mbese. Kuki wemeye ko ikibazo nka kiriya kiza mu buzima bwanjye cyazajya kibona ntangiye kuba nanezerwa ku mutima yo ukavuga ngo urakinzaniye. Kuko uzabimenyere nyine n'ubundi naho mushyira mu bana none se. Hari ibintu bigeraho bikarenga ikintu cyitwa intera. Ndakumva baby ariko nta kindi wabikora. Hari igihe ntekereza nkareba nkuriya muntu nzamuhe cyane. Baby wibikaza. Ndebe ariko asa nk'ubanditse ngira Chéri bireke none se washinze. Mama yanjye. Urugome gusa. Nyine ubwo niko ateye none se wabyenda. Reka nkubwize ukuri. Ntabi namora uyu munsi nugaruka ntuzamusa. Chéri nabirenze uzamushyira heza. Uko niko kuri kw'Imana yo mu ijuru. Niba barabasiganye. Kunsigana nawe si umusaraba bampaye uriya nzawutura. Baby humura nari binyine ndabimenye ko ari kateye nanjye ntacyo nzajya. Mbega umuvunamweto unteje isura mbi. Baby wibikaza nabirenze. Ndebera kabiri gatatu wiya mu muntu. Ahubwo hari utuntu nari ndi gukora mu rugo reka ngende nyine nzagaruka nta kibazo ariko nyine ntukomeze. Uhise ugenda se? Hari nyine hari ibintu nakora. Ntabwo nita nyine cyane reka ngende. Nzagaruka ariko ntugire ikibazo. Kandi turi kumwe n'ubundi nyine wumve ko mpari ndi hafi yawe sheri. Gusa nyine nta kundi ese nyine ko uhise ugenda. Ntabwo ko ntarebe kandi nyine. Oya ntarebe wumve ko mpari ndahari kuko. Wihangane ibibereye aho. Oya nta kibazo. Saba nta kibazo. Nzagaruka. Ndayica ku izina ry'Imana ni do ntarundarana Imana ibireba. None rero n'ibikweto bye cyane. Aho wahereye utumva ugende ujye kwimenya. Nese ubu kunyirukanye ndajya he koko? Aho kugira ngo nzakomeze mbana nawe untesha umutwe. Nese ubu kunyirukanye ndajya he koko? Wagize impuhwe. Umva ndakubwiye nta cyaho gisigaye mu inzu ureba ahangaha. Nese bro ubu kunyirukanye ndajya he koko? Ibyo birakureba uzize uwo mutwe wawe utumva. Ubwo rero uzabanza ujye hanze ugiye kujyayo wige ntuzumva neza ugashyira mu mutwe wawe. Wagize impuhwe ukabona ko ugomba kwiga ukamenya ukaba umuntu w'umugabo uzagaruka tubonane. Gira impuhwe ndakwinginze. Bro wanjye ubu turi kunyirukana ngo ngewe nakuyamye kangahe? Uyu munsi nakuyamye kangahe? Ugende koko ikinyashi mwahuriye kuri Facebook kuko kigiye kunteranya nawe tumaranye imyaka yose ufite. Ibyo birakureba. Wambabariye. Ibyo birakureba. Nukuri ntabwo nzongera. Ugende hanze wige numara wumva ufatishije mu mutwe wawe uzagaruka ngaha. Noneho nanjye noneho wahikunenga hano iwacu tugomba kuhasangira. Iyi nzu ntawe uzongera kwinjiramo. Ko ndazibanga nzerekeza. Mama yaramubwiye ngo umwana ndamugusigiye ngo umwiteho. None nsohoye muzana hanze n'ibiryo nari natetse ngenda nabiriye ubu se ngiye hanze nagenda mbe ntabwo ndibivana. Bro ntabwo nimugende. Ngiye gusohoka. Nukuringira hanze nta mwenda n'umwe ndujyane byose ndabisigana. Mbura muri ishati imwe nanjye azayiba. Ntabwo ndi bubijyane. Ako bro waje ugakingura. Sunaye hanze kandi ngenda utaza gukingura aragenda niyawe. Kandi ubundi wabuze aho wiyahurira gende wiyahurire. Nuko mbwiye. Ndagenda kandi nimara gupfa nabwira mu bintu byabaye. Ndakubwira sasa genda wiyahurire.